Ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe ni imyaka makumyabiri n'irindwi nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Abanyarwanda bagize amahitamo ababereye kandi uyu munsi umusaruro uragaragarira buri wese. Twahisemo kuba umwe, kureba kure no gukorera mu mucyo. Ibi byose byatumye Abanyarwanda baba badaheranwa, ahubwo bahiga kwihesha agaciro no kwishakamo ibisubizo. Uyu munsi abagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi bamwe bamaze kurangiza ibihano byabo, uyu munsi bari gufatanya n'abandi mu kubaka urwababyaye na kwishishanya. Cyoroshye inzara urabona kurya rimwe ku munsi indaya itari nziza biba byoroshye. Avuye muri gereza arangije igihano cye yaje iwanjye kunsura, hanyuma ariko nanjye naje kujyayo kumusura bari kudutegura n'izi nama zo muri ami, hanyuma nibwo yashoboye kumbwira ibyo byose aho yagiye yahemukira. Kuri ubundi ibyaha byarabaye abantu barapfuye kandi bishwe n'abantu ntabwo bishe, byari ngombwa kwegera abantu rero ukababwira ko ukuri, kuko n'ubundi ariko bari babizi n'ubundi gacaca ni nabivuze ari kugira ngo bukurinde kuko bari abavandimwe n'ubundi, ariko rero n'abatabyemera nabagira inama yuko bagomba kubyemera kuko ibintu byarabaye ku mugaragaro hari ku manywa abantu barapfuye bishwe. Ni ngombwa rero kugira ngo nubwo umuntu yaba ataramwishe ariko akaba agiye mu gitero cyishe uwo muntu ntabwo yavuga ngo nta ruhare yagize, agomba kubyemera agasanga uwo yahemukiye akamusemba azi akabana kuko n'ubundi babana. Abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi barambuye amaboko batanga imbabazi kandi uyu munsi biteguye kuzitanga. Hose twebwe ubwacu ahubwo nibo bari baratinze, twebwe tuzabana neza mbere ko n'ubundi nubwo bafungwa nubwo baguye muri kiriya cyaha cyo kuri Jenoside na mbere bamwe bari abavandimwe bacu, bamwe twari twarashyingiranye, abandi twari twarabyanye muri batisimu. Abo basize n'ubundi n'ubu turacyabana, mbere ahubwo twibazaga ngo bo nibo bari baratinze, n'ubundi bazaza basanga n'ubundi ari abana babo, ari abahagarariye bo n'abafasha babo, urumva tubanye neza bamwe tuba turanabyarana nta kibazo rwose, tuzabakira neza kandi ndetse n'abana bacu ubu bariho barasurana nk'abafite abana bari hanze, abacu barajya kubasura, abana bafite abantu bari hanze nabo bafite imiryango hanze ntabwo baca ku rugo iwacu batadusuje, twose turitaye rwose kubakira nta kibazo. Amatsinda azwi nk'abatabo y'ubumwe n'ubwiyunge yashinzwe na AMI Association Modeste et Innocent afasha mu mibanirize y'urwango, ahubwo yimakaza ubumwe buganisha ku iterambere rirambye. Aya matsinda ahuje abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi n'abayigizemo uruhare, nyuma yo kubabarirana bari mu bikorwa bibateza imbere. Bo twamaze gusabana imbabazi tumaze no kwiyunga, bagenda badutera inkunga, ugize ikibazo tukamusura, ufite urugo rwa senyutse tukarwubaka, ufite ikiraro tukakimwubakira, nyuma baza kudutera inkunga AMI biduha amatungo magufiya. Ibyo rero biri kudufasha muri sosiyete, bikaduha n'icyizere cy'uko hagize n'abandi badufasha nabo bakaza bakaka imbabazi, tukabona ko twagera turushaho kugitera intambwe tuzamura igihugu cyacu muri rusange. Twabonye bidahagije, burya iyo abantu bari kumwe bakegerana bagafatanya nicyo cyerekana ko n'abantu baniyunze aricyo bita kuzamurana, burya ikigura ko abantu bari kumwe biyunze ni uko baho bakaganira, urumva ibimba ryana n'irundi undi akamufasha kuzamuka, nyamara nicyo cyerekana ubu n'ibintu by'ubwiyunge cyo bita ubufatanye. Buri wa gatandatu ari nabwo tunizigama kuko ngo turahura uwari wese bitewe n'igikorwa cy'amaboko akeneye tukakimuha, usanga ari aribyo byiza cyane, ari ukeneye guhinga tukamubyizaho guhinga, hari ukeneye hari ukuntu wenda urugo rwaba rwaguye umuntu akaba yamwegurira urugo, nuko ibikorwa bitewe n'icyo umuntu akora nicyo kintu mbega umuntu tumufasha. Umunsi n'uyu ngo nawe utere intambwe usaba imbabazi maze utawufatanye n'abandi mu kubaka u Rwanda twifuza. Na kera kose twaranavugaga tuti se abantu baje ko kera twabanaga baje bagasaba imbabazi bakemera ibyaha bakoze hanyuma tukabaha imbabazi ko twiteguye kubaha imbabazi. Abantu bafunze nibafungurwe no mu mitwe yabo no mu mitima yabo, bazi yuko tugomba kubana neza nta rwikekwe, bakava mu gihome barimo noneho mu mitima yabo bakayifungura n'ubwonko bwabo bakaza bumva yuko baje kubana na sosiyete nyarwanda. Kijya gufungwa yafunzwe atabyemera ko nanjye nabimuzaga ntabinyemerere, ariko ubwo ngubwo naje kumva yuko
yabyemeye asaba imbabazi uko mbese yafatanyijwe nami iramwigisha ko nange ndavuga nti rwose Imana ishimwe kuba cyacyaya akemeye akagisaba imbabazi abo yagikoreye kera ari ikintu nabwira abo bantu mbese bakareka kugoma kwinangira imitima kuko bemeye bagasaba imbabazi abazitanga nabo bazi bahapfa kubera yuko abo bose nabo bazisabye kandi barakosheje imbabazi bose barazihawe ya mugabo wanje naramukatashye samwakira nyene nk'umugabo uje mu rugo rwe kandi kubera ko nabo yakoreye icyaha turabana neza nta kibazo gihari n'abana banjye barabasura bagasurana nawe naza ko numva nawe yasabye imbabazi akaza nawe afite umutima utuje mwiza rwose twese tuzabana umuryango Ami Association Modeste Innocent nawe witeguye kuba hafi mu bujyanama buganisha mu kubaka umuntu mu Banyarwanda tuzabashyigikira rero kutujyana nabo hanyuma ufite intege nkeya haba wenda mu iterambere nawe tukareba n'iki kibazo afite n'iki dushobora kuba twamufasha mureke turwemararire turwubake rutubere dufatanyije nk'abanyarwanda twanga amacakubiri twimikubumwe maze u Rwanda ruzamurwe n'amaboko y'abana barwo.